Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Yakobo na Yohani bene Zebedeyi begera Yesu baramubwira bati mwigisha turashaka ko udukorera icyo tugiye kugusaba. Arababaza ati murashaka ko mbakorera iki? Baramusubiza bati uraduhe kuzicarana nawe umwe iburyo undi bumoso mu ikuzo ryawe. Yesu arababwira ati ntimuzi icyo musaba. Mushobora se kunywera ku nkongoro nzanyweraho cyangwa se guhabwa batisimu nzahabwa? Baramusubiza bati turabishobora. Yesu arababwira ati koko inkongoro nzanyweraho muzayinywesha na batisimu nzahabwa muzayihabwa, naho ibyo kwicara iburyo bwanjye cyangwa ibumoso bwanjye sinjye ubitanga bizahabwa ababigenewe. Abandi uko ari icumi babyumvise batangira kurakarira Yakobo na Yohani. Yesu arabahamagara arababwira ati muzi ko abahawe kugenga amahanga bayagenge uko bashatse kandi ko abatware bayo bayategekesha agahato. Kuri mwebwe rero siko bimeze, ahubwo ushaka kuba mukuru muri mwe ajye yigira umugaragu wanyu, maze ushaka kuba uwa mbere yihindure umucakara wa bose. Dore n'umwana w'umuntu ntiyazanywe no gukorerwa, ahubwo yazanywe no gukorera abandi no gutanga ubugingo bwe ngo bube incungu ya benshi. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Ba Kristo bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Nk'uko nabivuze mu ntangiriro z'igitambo cy'Ukaristiya, turahimbaza ku nshuro ya 98 umunsi mpuzamahanga w'iyogezabutumwa. Papa Francisco yageneye ubutumwa abakristu b'isi yose bugira buti nimugende mutumire bose mu bukwe. Tukabisanga mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa 22 umurongo wa 9. Bavandimwe, mu guhimbaza umunsi mpuzamahanga w'iyogezabutumwa uyu mwaka, nahisemo insanganyamatsiko y'umugani w'ubukwe dusanga mu ivanjiri ya Matayo. Nyuma yuko abatumirwa banze kwitabira ubutumire, umwami ari we uyu mugani ushingiyeho yabwiye abagaragu be ati nimugende rero mu mayira abiri mutumire mu bukwe abantu bose muhura. Mu kuzirikana kuri iyi ngingo remezo tugendeye ku mugani ubwawo n'ubuzima bwa Yesu, dushobora kugaragaza ingingo zimwe na zimwe z'ingenzi mu kwamamaza ivanjiri. Izo ngingo by'umwihariko ziratureba muri iki gihe twebwe abogezabutumwa ba Yesu Kristu muri iki cyiciro cya nyuma cy'urugendo rwa sinodi, nk'uko intego yayo ibivuga igira iti tugendere hamwe mu bumwe ubufatanye n'ubutumwa, ari nacyo cyiciro kizinjiza Kiliziya mu butumwa bw'ingenzi bwo kwamamaza ivanjiri muri iki gihe tugezemo. Izo ngingo z'ingenzi mu kwamamaza ivanjiri dukura muri ubu butumwa ni eshatu. Iya mbere iragira iti nimugende kandi mutumire. Iyo geza butumwa nk'igikorwa cyo kugenda no gutumira ubutarambirwa mu birori bya Nyagasani. Mu ntangiriro y'itegeko umwami yahaye abagaragu be hari ishinga ebyiri zisobanura ipfundo ryogeza butumwa. Ishinga ya mbere iragira iti mugende, iya kabiri muhamagare, byumvikanisha ugutumira. Ku birebana no kohereza, ni ngombwa kwibutsa abagaragu bari boherejwe mbere gutanga ubutumire. Ibyo bitwumvisha ko iyo geza butumwa
arugusohoka ubutarambirwa dusanga abantu ngo tubahamagarire guhura no gusabana n'Imana mbisubiyemo ubutarambirwa. Imana ikungahaye ku rukundo kandi yuje impuhwe ihora iteka isanga buri muntu kugira ngo imuhamagarire ihirwe ry'ingoma yayo nta gucibwa intege nuko bamwe babyirengagiza abandi bakabyanga. Ni muri urwo rwego Yesu Kristo umushumba mwiza kandi we ntumwa nyakuri y'Imana Data yajyaga gushakisha intama zazimiye z'umuryango wa Isirayeli kandi agakomeza mu banyamahanga kugira ngo bose ababumbire mu rwuri rumwe. Yesu haba mbere na nyuma y'izuka rye asangiza ubutumwa bwe abigishwa be igihe ababwira ati nimujye mu isi yose. Niyo mpamvu Kiliziya izakomeza kurenga imipaka yose igasohoka ubutarambirwa nta gucika intege imbere y'ibibazo n'inzitizi kugira ngo isoze mu budahemuka ubutumwa yahawe na Nyagasani. Fasha uyu mwanya rero kugira ngo shimire abamisiyoneri b'ingeri zose, abagabo n'abagore bakiriye impuru za Yesu Kristo bagasiga byose bakajya iyo gihera kureba ibihugu byabo bakajyana inkuru nziza aho itaragera cyangwa se itarashinga imizi. Nshuti nkunda, ubwitange bwanyu ni ikimenyetso kigaragara cyo kwitangira ubutumwa mu mahanga Yesu yahaye abigishwa be agira ati nimugende mwigisha amahanga yose. Dukomeze rero gusenga kandi dushimira Imana ku mpamvu y'abantu benshi bagenda bakira umuhamagaro w'iyogeza butumwa mu guharanira ko ivanjiri ya Kristo igera kuri buri muntu aho aherereye ku isi. Kandi ntidukwiye kwibagirwa na gato ko buri mukristu ahamagariwe kugira uruhare kuri ubwo butumwa twese twahamagariwe igihe ubuzima bwe buhamye ivanjiri ya Kristo aho ari hose. Bityo rero Kiliziya yose ntiweme kujyana na Nyagasani we mugenga wayo ku isi hose. Nibyo nk'uko Papa bivuga, ikibabaje cyane nuko Yesu uri muri twe abamwakiriye akomeza gukomanga ashaka gusohoka ngo agere no ku bandi twebwe tugashaka kumwikubira. Akenshi birangira tubaye Kiliziya yifungiranye itareka ngo Nyagasani asohoke agere kuri bose, ahubwo ikamufata nk'umwihariko wayo kandi nyamara yaraziye kugeza ubutumwa kuri bose kandi akaba ari ryogeza butumwa aduhamagarira hamwe nawe. Ni mucyo rero twese ababatijwe buri wese mu rugero rwe duhagurukira icyarimwe kugira ngo twongere dutangize urugendo nyogeza butumwa nka kera ubukristu bugitangira. Tugarutse ku itegeko umwami yahaye abagaragu be muri uriya mugani, kugenda bijyana no guhamagara cyangwa mu yandi magambo gutumira muze mu birori. Ibyo bigaragaza urundi ruhande rw'ubutumwa bw'ingenzi Imana yaduhaye. Nk'uko dushobora kubitekereza, aba bagaragu batangaga ubutumwa bw'umwami ku buryo bwihuse ariko bakabutanga n'icyubahiro n'ubwitonzi. Ubutumwa bwo kugeza ivanjiri ku biremwa byose bugomba uko byagenda kose kwishushanya n'uwo bwamamaza. Abigishwa bogeza ubutumwa bamenyesha isi ubwiza bw'urukundo rw'Imana rukiza rwigaragarije muri Yesu Kristo wapfuye akazuka mu byishimo, ubuntu n'ubugwaneza arizo mbuto za Roho Mutagatifu. Bakabikora nta gahato, nta gushaka abayoke ku ngufu, ahubwo bakabikora begera abantu bisanisha nabo mu bukene bwabo kandi bakabagaragariza impuhwe nk'uko Imana idahwema kuzitugaragariza. Ingingo ya kabiri iragira iti mu birori. Iyogeza butumwa rya Kristo na Kiliziya
n'ikimenyetso cy'umukiro dutegereje n'ibirori byo mu ngoma y'ijuru. Muri uyu mugani, umwami asaba abagaragu gutanga ubutumire bwo kuza mu birori by'umuhungu we. Ubu bukwe bushushanya ibirori byo mu ijuru. Ni ishusho y'umukiro w'iteka mu ngoma y'Imana dukesha ukuza muri twe kwa Yesu umukiza, umwana w'Imana waduhaye ubuzima busagambye. Ubwo buzima bushushanywa n'ameza ateguwe neza n'inyama z'ibinure na divayi iryohereye, mbese igihe Imana izakuraho urupfu burundu. Tubisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwe wa 25 umurongo wa 6 kugeza ku wa 8. Ubutumwa bwa Kristo bugomba gusohora nk'uko yabitangaje mu ntangiriro z'ubutumwa bwe agira ati: igihe kirageze, ingoma y'Imana iri hafi. Bityo rero abigishwa ba Yesu bahamagariwe gukomeza ubutumwa bwa Nyagasani n'umwigisha wabo. Aha twakwibutsa inyigisho y'inama nkuru ya Vatikani ya 2 yerekeye inshingano za gitumwa za Kiliziya ziganisha ku bihe bizaza, aho bagira ati: iyogeza butumwa riri hagati y'ukwigira umuntu kwa jambo n'igihe azagarukira, kuko mbere y'uko Yesu agaruka ari ngombwa ko ivanjiri yamamazwa mu mahanga yose. Twibukiranye muri aka kanya ko ishyaka ryogeza butumwa ryaranze abakristu ba mbere ryari rishingiye ku mukiro bari bategereje ku munsi w'ihindukira rya Nyagasani. Bari bashishikajwe no kumenyesha bose inkuru nziza ya Kristo. Na n'ubu ni ngombwa kugumana icyo cyerekezo cy'umukiro, kuko kiduha imbaraga zo gushyira abandi inkuru nziza mu byishimo by'uko Nyagasani ari hafi, no mu mizero y'umuntu ufite icyo arangamiye, mbese igihe twese tuzaba turi kumwe na Kristo mu birori byo mu bwami bw'Imana. Mu gihe twebwe ab'iki gihe isi idushukisha ibirori bitandukanye bisesagura biri mu bwikunde, kwigwizaho imitungo, ubwibone, ivanjiri yo ihamagarira buri wese ibirori bya Nyagasani aharangwa ibyishimo, ubusabane, ubutabera, ubuvandimwe, byose mu mushyikirano w'Imana n'abavandimwe bacu. Ubwo buzima bwuzuye impano duhabwa na Kristo tubisogongera mu birori by'Ukaristiya, Kiliziya ihimbaza, ibwirijwe na Nyagasani ubwe imwibuka. Bityo rero ubutumire bwo mu birori byo mu ijuru dushyira buri wese igihe twamamaza ivanjiri bijyana ku buryo budasubirwaho n'ubutumire ku meza matagatifu y'Ukaristiya, aho Nyagasani adutungisha ijambo rye, umubiri we n'amaraso ye. Nk'uko Papa Benedikto wa 16 yabitwigishije agira ati: mu gitambo cy'Ukaristiya cyose habera mu buryo bw'isakramentu ikoraniro ry'umuryango w'Imana rizabera mu ijuru. Ibirori by'Ukaristiya kuri twebwe bishushanya ibirori bihoraho iteka byo mu ijuru abahanuzi bavuze, kandi bivugwa no mu isezerano rishya nk'ibirori bya ntama bigomba guhimbazwa mu byishimo by'umushyikirano w'abatagatifujwe. Kubera iyo mpamvu duhamagariwe twese kumva no kubeshwaho n'igitambo cy'Ukaristiya uko cyakabaye mu mpande zacyo zose, ku buryo bw'umwihariko mwiyogeza butumwa no mu buzima buzaza. Kuri ibyo mbisubiyemo ko tudashobora kwegera ameza matagatifu tutinjiye mu rugendo rw'iyogeza butumwa rikomoka ku Mana ubwayo yo ishaka kugera ku bantu bose. Ukwivugurura gushinze imizi mu isakramentu ry'Ukaristiya, za diyosezi nyinshi zishishikariza abantu ku buryo bushimishije nyuma y'icyorezo cya COVID, ni ishingiro mu gukangurira abantu kwitabira iyogeza butumwa ku wemera wese. Birakwiye rwose ko mu gitambo cya misa twamamazanya ukwemera n'ishyaka aya magambo tuvuga ngo:
turamamaza urupfu rwawe nyagasani Yesu, tugahamya n'izuka ryawe kugeza igihe uzazira mu ikuzo. Muri icyo cyerekezo, muri uyu mwaka hariwe gusabira imyiteguro ya yubire y'imyaka 2025 yo gucungurwa kwacu, ndetse n'imyaka 125 ivanjiri igeze mu Rwanda. Ndifuza guhamagarira buri wese kurushaho kwitabira igitambo cya misa n'isengesho dusabira iyogeza butumwa rya Kiliziya. Nk'uko yabibwirijwe n'Umukiza, Kiliziya ntihwema kwerekeza ku Mana muri buri gitambo cy'Ukaristiya, isengesho rya Dawuri mu ijuru isaba ngo ingoma yawe yogere hose. Ku bw'ibyo, isengesho rya buri munsi by'umwihariko igitambo cy'Ukaristiya ritugira abagendana mizero bagana ubuzima buhora w'iteka mu birori by'ubukwe Imana yateguriye abana bayo. Kristo Yesu akuzwe. Dukunde kwitabira igitambo cy'Ukaristiya, dukunde guhabwa Ukaristiya, kandi dutumire n'abantu bose, cyane cyane babandi bataye ukwemera, babandi batagihabwa Ukaristiya, kugira ngo baze mu birori nyagasani adutegurira buri gihe mu gitambo cya misa. Ingingo ya gatatu y'ubu butumwa iragira iti: bose. Iyogeza butumwa rigera kuri bose ry'abigishwa ba Kristo na Kiliziya igendera hamwe mu butumwa. Igitekerezo cya gatatu ari nacyo cya nyuma kireba abatumirwa b'umwami. Ati: nimugende mutumire abantu bose mu bukwe. Nk'uko nabitinzeho, iyo bose ni ishingiro ryogeza butumwa. Nta muntu n'umwe ritagomba kugeraho. Mbisubiyemo: bose. Ubutumwa bwacu bukomoka ku mutima wa Kristo ushaka kwigarurira bose. Nanone muri iki gihe, muri iyi si yashegeshwe n'amacakubiri n'imyiryane, ivanjiri ya Kristo ni ijwi rituje ariko rifite imbaraga, rihamagarira abantu bose guhura, kwiyumva nk'abavandimwe no kwishimira ko buzuzanya mu byo batandukaniyeho. Imana ishaka ko abantu bose bakira kandi bakamenya ukuri. Mu bikorwa byacu byogeza butumwa, ntitugomba kwibagirwa na rimwe ko dutumwe kugeza ivanjiri kuri bose. Tukabikora mu buryo budahohotera abandi, ahubwo bikaba kubasangiza inzira igana ku byishimo no kubereka icyerekezo cyiza kigeza ku munezero w'iteka. Ubutumwa bw'abogeza butumwa ba Kristo bugomba kugera ku bantu bose, uko baba babayeho kose cyangwa se bitwara. Umugani w'ubukwe utubwira ko babisabwe n'umwami, abagaragu bahamagaye abo bahuye nabo bose, abeza n'ababi, by'umwihariko abakene, ibirema, impumyi n'abacumbagira. Bishaka kuvuga ko abasigaye inyuma n'abahejwe na sosiyete aribo batumirwa b'imena b'umwami. Ibirori by'ubukwe bw'umwana wayo Imana yateguye bitumiwemo buri wese, kuko urukundo rwayo ruhebuje irifutiye buri wese, kandi urwo rukundo rw'Imana ntirurobanura. Uko twaba turi kose, uko twaba tumeze kose, Imana iradukunda. Kuko Imana yakunze isi cyane bigeze aho itanga umwana we w'ikinege, ugira ngo umwemera wese atazacibwa, ahubwo agire ubugingo bw'iteka. Buri wese muri twe ni umugenerwa w'ubutumire bw'Imana bwo kugira uruhare ku ngabire yayo ivugurura kandi ikiza. Birahagije kwemera iyo mpano y'Imana duhabwa ku buntu, ukayakira kandi ukemera guhindurwa nayo, bityo ikakubera umwambaro w'ubukwe. Iyogeza butumwa rigenewe bose risaba ubwitange bwa buri wese. Niyo mpamvu tugomba gushyigikira ko Kiliziya igendera hamwe mu kwamamaza ivanjiri. Ukugendera hamwe ubwabyo ni ukwamamaza ivanjiri, kandi no kwamamaza ivanjiri buri gihe ni ukugendera hamwe.
Niyo mpamvu ubufatanye mu kwamamaza ubutumwa muri iki gihe bwihutirwa muri kiliziya y'isi yose no mu madiyosezi yacu. Nunze muri inama nkuru ya Vatikani ya kabiri n'abapapa babanjirije, ndasaba amadiyosezi yose yo ku isi kwita ku bikorwa bya papa byogeza butumwa, kuko ari uburyo bw'ingenzi butoza abakristu gatolika kuva bakiri bato kugira uruhare mu iyogeza butumwa ry'isi yose no kwegeranya inkunga ifasha kwita ku bihugu ngenderwa butumwa buri hose bitewe n'icyo bakeneye. Niyo mpamvu ituro ryo ku munsi mpuzamahanga yogeza butumwa ryo muri za kiliziya zose zo mu bihugu ryoherezwa uko ryabaye mu kigega uko ryakabaye mu kigega cya papa cy'ubufatanye, hanyuma ibiro bya papa bishinzwe kwamamaza ukwemera bikazarisaranganya mu izina rya papa hakurikijwe ibikenewe mu butumwa bwa za kiliziya. Dusabe nyagasani aduhe kuba kiliziya igendera hamwe kandi rushaho kwamamaza ubutumwa kuri bose. Twisunge Bikira Mariya, we dukesha igitangaza cya mbere cya Yesu mu bukwe bw'i Kana mu Galileya. Nyagasani yahaye abakwe n'abatumirwa bose divayi nshya kandi hagije, bikaba byaragenuraga ibirori by'ubukwe Imana itegurira abantu bose ku ndunduro y'ibihe. Dusabe nanone muri iki gihe ubuvunyi bwe bwa kibyeyi bufashe abigishwa ba Kristu mu iyogeza butumwa. Tubifashijwemo n'ibyishimo byo kuba hamwe n'umubyeyi wacu Bikira Mariya, duhagurukane imbaraga n'urukundo dushyire bose inkuru nziza ya Kristu umwami n'umucunguzi wacu. Bikira Mariya mutagatifu, inyenyeri iyobora abogeza butumwa, udusabire. Bikorewe i Roma kuri kiliziya mutagatifu Yohani Laterano kwa 25 Mutarama 2024, umunsi mukuru w'ihinduka rya Paul mutagatifu Papa Francisco. Nyuma y'ubu butumwa bwa papa, ndagira ngo nanjye shimire. Mbere na mbere ndashimira abogeza butumwa baturutse hirya no hino mu bihugu bitandukanye, nyagasani akabohereza muri kiliziya yacu, kiliziya y'u Rwanda, kugira ngo badufashe cyangwa se batwigishe inkuru nziza. None hagiye gushira imyaka 125 iyo nkuru nziza itashye iwacu. Abapfuye tubasabire, abakiriho nabo tubashimire kubera ubwo bwitange bwabo. Ndashimira abasaserdoti, abiyeguriye Imana n'abakristu mwese mu ngeri zitandukanye kubera ubwitange bwanyu butuma ivanjiri ite icengera mu muco wacu kandi kagera kuri bose. Ndashimira abakristu mwitanga hirya no hino kugira ngo paruwase zanyu zirusheho gutera imbere mu guharanira kuzubaka ndetse no kuzivugurura, mukita ku basaserdoti mutumwaho, mukitanga ku buryo butandukanye mu nzego za paruwase cyangwa se za diyoseze, mu kwitangira gatigisimu muri liturujiya, mu makorali, mu miryango ya gisiyo gatolika n'ibindi. Ndabashimira kandi kubera inkunga mutanga ku minsi mpuzamahanga iyogeza butumwa, cyane cyane yatanzwe ku munsi mpuzamahanga yogeza butumwa muri 2023 ihwanye na 27,000,000 n'ibihumbi 628 n'amafaranga 830 y'u Rwanda. Mbashimiye mbikwiye ku mutima. Arikidiyosezi ya Kigali umwaka ushize niyo yabaye iya mbere itanga 5,500,968 n'amafaranga 45. Ubwo mubagarare muri aha ngaha, ndagira ngo umwihe amashyi mbashimire. Diyosezi yabaye iya kabiri ni diyosezi ya Ruhengeri, yatanze 3,000,000
n'ibihumbi 858 n'amafaranga 446. Diyosezi ya gatatu ni diyosezi ya Nyundo yatanze miliyoni 600,725 n'amafaranga 556. Diyosezi ya kane ni diyosezi ya Cyangugu yatanze miliyoni 600,116 n'amafaranga 408. Diyosezi ya gatanu diyosezi ya Byumba yatanze miliyoni 2,898 n'amafaranga 50. Diyosezi ya gatandatu ni ya Kabgayi yatanze miliyoni 2,286,666 na 666. Diyosezi ya karindwi ni diyosezi ya Butare yatanze miliyoni 2,278,000 n'amafaranga 690. Diyosezi ya munani diyosezi ya Kibungo yatanze miliyoni 2,262,632. Diyosezi ya cyenda nanze kuvuga ko ariyo ya nyuma ni diyosezi ya Gikongoro yatanze miliyoni 1,233,387. Aho mwakuye Imana izahasubize. Ayo mafaranga mutanga nk'uko mwabyumvise yoherezwa mu kigega cya Papa cy'ubufatanye agahura naturutse muri za kiliziya zose zo ku isi yose atangwa kuri uyu munsi, hanyuma yamara kugera muri bya biro bya Papa ababishinzwe bakareba imishinga cyangwa se iby'amadiyoseze yo mu bihugu ngenerwabutumwa natwe igihugu cyacu kirimo, hanyuma ayo mafaranga yatanzwe ikagenda yasaranganya ibyo bihugu natu Rwanda turayabona. Mu Rwanda uyu mwaka ushize twohereje mu kigega cya Papa miliyoni zigera kuri 70 mu Rwanda hose. Hanyuma bya biro bya Papa bishinzwe kwamamaza ukwemera natwe byaduhaye mu Rwanda hose muri za kiliziya yose miliyoni 1,202 na 779 y'amadolari bihwanye hafi na miliyari 1,300,000. Murumva ko bya bindi bicyadutanga iyo bihuye n'iby'abandi bitugarukira byiyongereye. Aya mafaranga yatanzwe niho muzabona muri za diyosezi zitandukanye bubaka za kiliziya, abakristu bakagira umuganda batanga, hanyuma umwepiskopi nakabwira ati tuzabafasha wenda ku gisenge, tuzabafasha kuri ibi n'ibi, nimwubaka inzu y'abapadiri tuzabafasha. Ni ya mafaranga Papa bayohereje kugira ngo afashe ya madiyoseze ari mu bihugu ngenerwabutumwa. Dukomeze rero twubake kiliziya yacu, twishimire yuko ibyiza twabonye mu ijambo ry'Imana muhunguru nziza twakiriye, wa mukiro nyagasani adusezeranya ya masakaramentu duhabwa, twishimire yuko n'abandi bari hirya no hino bibageraho. Hari ibihugu bitaragerwaho n'inkuru nziza ya Yesu Kristo. Hari abakristu bagikora ingendo ndende kugira ngo bagere kuri paruwase kubera ko za kiliziya cyangwa se amadiyoseze ari kuri. Rya turero dutanga riragenda, hanyuma rikatuma Papa abasha gufasha n'abo ngabo kugira ngo ya vanjiri bagereho, ndetse n'aba kristu bakora ingendo ndende babashe koroherezwa. Kiliziya ni yacu, mureke tuyihe imbaraga, twishimire ko n'abandi bamenya Kristo bakamenya Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Muri iki gitambo cy'Ukaristiya hari umuhango wo kwinjiza mu bwigishwa ababyiteguriye, ndagira ngo umukateshiste wabateguye ubashinzwe yigire hano hafi
kugira ngo abategure bakorerwe